Yesu nashimye mwene data. Hari ibintu bitera umunezero, wari wanezerwa? Ni ryari wanezerewe mu buzima bwawe? Ni ryari wumva wigeze unezerwa? Ni ryari wanezerewe? Nshobora kubaza ikibazo ngo mu buzima bwawe ni ikintu cyakubabaje? Kanakubaza ikintu cyakunejeje mu buzima bwawe? Kankubwire ikintu kinezeza kandi kidakirwaho impaka, kandi umunezero ukaburangana. Indi minezero yindi yose ntabwo ingana, ariko umunezero wo mu gakiza ni umunezero umwana agira, nyina akawugira, umukoresha akawugira, umukozi akawugira, umwami akawugira. Uyu munezero umuntu wese uwuguyeho agira umunezero udashira. Uwayigize unezerwa uyu munezero, umva ukuntu Bibiliya itubwira 16 muri Matayo 24:4 haravuga ngo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'izahabu izahishwe mu murima, ngo umuntu azigwaho arazitwikira ngo umunezero umutera kugura ibyo afite byose, arabigurisha ngo abone kugura uwo murima. Icyatumye uyu muntu agura uyu murima ni umunezero ngo wamuteye kugura cyangwa se kugurisha ibyo atunze byose. Iyi zahabu wayiguyeho ngo ubwami bwo mu ijuru, ijuru tubabwira, ijuru tuvuga. Iyo umuntu ariguyeho, sinzi njye nkeneye kumva ubuhamya cyangwa Imana nkunze umuntu w'ubuhamya. Iyo umuntu aba umurokore, iyo umuntu akijijwe neza, yumva umunezero utava inaha, umunyejero uva mu cyo yakiriye. Bibiliya iravuze rero hano 16:4 muri Matayo ngo ubwami bw'Imana bugirango niza uzahishwe mu murima, ngo umuntu azigwaho aranezerwa. Umunezero umutera kugurisha ibyo atunze byose ngo abone kugura umurima. Ese yaratunze iki umuntu? Ni icyo umuntu atunga? Yaratunze ibyaha. Wari uzi ko, umva nkubwire, imvira ibanga, umuntu anezerwa umunezero w'agakiza ungana n'ibyaha yaretse. Ukureka icyaha niko umunezero uza. Bibiliya iravuze ngo umunezero w'ubwami bw'Imana yaraguyeho ngo wamuteye kugurisha ibyo atunze byose kugira ngo agure umurimo. Ni igice umuntu agure imibazo yagushije ibintu byose kugira ngo agure uwo murimo. Kubera iki? Iyo umuntu akijijwe, ikintu cyitwa icyaha kiramwangira, kikamunukira, akagita. Uko rero umuntu arushaho kunesha icyaha niko anezererwa ubugingo n'ijuru. Mu gituma utishima n'ubwo utakizi, ni uko hari ibyaha ukora, kandi ibyaha umuntu akora nibyo byaba ari bitoya satani abyinjiriramo. Satani rero ukuntu akora, agira irembo rimwe, atangira akayira kame konyine yacamo aje gusura abantu. Ni inzira y'icyaha, ni mu maganya ushidikanya yo kutizera, byose ni ibyaha ibyo. Ariko uyu muntu ngo umunezero umutira kugura iki? Kugura ibintu byose ngo arabigurisha, agurisha amaganya, agurisha ubwihe, abagurisha moko, arajugunya, baramuseka bati ibyo ni ibiki? Aravuga ati kugurisha, burya uyu muntu ari kwatura barimo agurisha. Iyo turimo dukizwa abantu baraduseka ati mwabaye gute? None se ko ariko tuzi icyaba, kandi bireba ngo ubwami bw'Imana ngo bugereranywa n'umuntu izabo zahishwe mu murimo. Kuki bazihishe? Ubwami bw'Imana ntabwo bugaragara, nta hantu wabona ngo ubyereke umuntu. Ariko Pawulo agiye kubwira Abatesalonike yarababwiye ngo umarane ishimwe abo barakubwira nayo magambo. Ayahe magambo? Amara umubabaro. Ubwami bw'Abatesalonike 4:18 haravuga ngo mumarane ishimwe abo barakubwira nayo magambo. Ayahe? Uko kumwami azaza. Mana ishimwe we ngo kuko umwami azaza, ngo kuko umwami ubwo azaza. Niko Pawulo ni cyitoro ryo sabone iki ngamanutse ngava mu ijuru uri mpanda ya marayika y'Imana mu ijuru rya marayika ukomeye, ngo nuko abapfiriye muri Kristo Yesu nibo bazabanza kuzuka, ngo abazabakiriho nibo bahindurwe bamusanganire. Aravuga ngo mumaranishe ibibabaro kugira ngo amagambo mbara mu bibi amagambo amara umubabaro. Muri byavuze ngo ntereye umusozi ndaruha wambwiye kwese azaza ataruhuka. Ngiki kimara umubabaro w'umurokore ino ni mwimwa ino isi yuze umubabaro n'ibisubizo byose uvuga n'ibyo Imana yagusezeranije niyo yabiguha bipfa wabiboneye aha birimo umubabaro. Ikisubizo kitazagutira umubabaro nicyo uzabonera mu ijuru. Ariko ibiri naha byose nawe ingiraga ibyo wasubijwe wabonye ukuntu byazanye umubabaro. Abangaba Imana ibwira ngo izabajyana mu bindi bihugu ni hahandi uzarimba udushyize ibayo n'imibabaro ibayo. Ni isi hari umubabaro, ni ijuru honyine niho umubabaro utari. Bibiliya rero yatubwiye ngo mumaranishe umubabaro kugira ngo ayo magambo Imana ikuntumyeho nanjye kugira ngo Yesu azaza. Abapfuye bizeye, abasinzire bizeye bazahindurwa bahabwe indi mibiri, abakiriho bahindurwe bamusanganire mu kirere. Naho ubundi nta kindi cyamara umubabaro, ayo niyo magambo, niwo muti, niwo kire wanywa
kavuga kuti ntacyo biramaze nzataha. Cyati umusaraba rero nashaka kukuririmbira. Ndumva ashaka kuririmba, ndumva indirimbo inyuzuye. Ikubwira ngo indirimbo ya 118, 218 mu ndirimbo zo izo bita ngizo gushimisha. Kuba kandi Yesu aramutse atazaza rwose nta n'impamvu yo guhangayika no gusenga twabireka, kandi uramutse utazaza ukawapfa ukaguma yo ukaguma mu gitaka kuko uzapfa nk'abandi. Uretse n'ibintu byose uvuga ufite utunze, nta kindi urusha abandi uretse umuruho gusa. Nta kindi kintu umuntu umukire ntacyo arusha umukene uretse umuruho, ntacyo cyakurusha gukoreshereza Imana umutunzi bwawe nawo wahavana umunezero. Ariko abakire n'abakene bapfa kimwe, abize n'abatarize bose barabora kimwe. Mva inyuma y'uyu muborogo n'uyu mubabaro wino niho Imana yavuze ngo uko bizagenda. Umuririmbyi yahise aririmba rero aravuga ngo kubana na Yesu iteka mu ijuru. Umva vuga ibindi umbabarire uririmbe uyisubiremo nanjye yanyishe. Yaravuze ngo kubana na Yesu iteka mu ijuru udutera umunezero. None ni gute tunezerwa tutarajya mu ijuru? Ni uko tumaranisha umubabaro kugira ayo magambo. Mwajye muvuga ijuru ariko ibintu tuvuga ni ibiki? Kuki isi yuzuye amakuru yayo? Isi iravuga izajya ivuga amakuru mabi atarashira haza andi. Mwagiye mwivugira amakuru atera umunezero. Yaravuze ngo kubana na Yesu iteka mu ijuru ngo bidutera umunezero, ngo bikatwishimisha. Noneho ngo bigatuma avuga ngo mwese ndi umushyitsi sinzayihoramo, ahubwo ni mu rugendo rujyana mu ijuru. Urumva kubana na Yesu iteka mu ijuru bidutera umunezero bikatwishimisha. Agiye kuva kuri kabiri, igice cya kabiri aravuga ngo urugo rw'Imana kajya rungereka. Ese hari igihe wari wanezererwa ijuru? Hari igihe wari wicara ukumva urishimye kubera ijuru gusa? Yavuze ngo urugo rw'Imana kajya rungereka, ngo ndurura runyegereye. Uzi ko iyo turi mu mwuka ijuru riza hafi, twaba mu maganya rikajya kure. Aravuga ngo ari ijuru ngibyo bigatuma nifuza cyane kugerayo. Ngo niho mwandu w'Imana, ngo ni Yerusalemu nshya. Agiye kuvuga itero cya gatatu aravuga ngo Pawulo yaravuze ati tuzabana iteka ryose n'Imana. Ngo niko tubisoma ibyo ni isezerano Imana ngo urisohoreze. Mana ndeba Mana isezerano rutari masezerano, ari masezerano yose yo mu isi. Ibintu byose Imana iguhera mu isi ni umuruho gusa rwose. Si ntundenganye, icyo nzi neza ni uko ibyo ufite byose ni umuruho. Ibintu byose ndavuga iby'Imana yaguhaye, ibyo uvu ushima mu Imana, ibyo uvuga urusha abandi, ubarusha umuruho. Kandi uwo muruho uvuga ni ibisubizo ufite ariko urarushye pe. Turyama, tusinzira, urahangayitse, ndetse urebye nabi iyo migisha uvuga y'Imana wazasigara aha ngaha ntuzazamurwe, kandi wasubijwe n'Imana. Kubera iki? Ibyo mu isi byose bizuye umuruho. Pawulo aravuga rero ngo yaravuze ngo tuzabana iteka ryose n'Imana. Ngo niko tubisoma. Agiye Pawulo kwivugira avuga ati iryo sezerano Imana urisohoreze. Ese ujya wibuka yuko ariko bizarangira? Erega abantu bazatabera bazagenda. Ngiye numva indirimbo muri kumfasha. Aravuga ngo urisohoreze ngo tubane no muri iyi sohoro undengera. Yaramubwiye ngo ndino ujye urisohoreze. Arakomeza aragenda rero ageze itero cyawo cya kane. Aravuga ngo nungenze utyo mwami ngo umwuka nuhera. Ngo urupfu ruzanyigiza aho batagipfa. Ngo niko nzakumenya nk'uko uri mukiza. Nirata imbere yawe ko tuzahorana n'ugenzi cyo mwami. Umwuka nuhera.
uyu mwuka ari kuvugisha ngiye kuvugana nawe. Hari igihe ntuzongera kuvuga, hari igihe bizarangira burundu, ariko umwuka ruhera nzibyagenda bite. Nzahita mbona umuprotokoli witwa urupfu, anyanjyane protokoli azaba yitwa urupfu, anyinjize aho badapfa. Umva rero ikintangaza, uru runyagwa rw'urupfu ruzanjyana aho badapfa. Niyo protokoli za ntwara. Ngo yaravuze ngo nungeze utyo mwami, ngo umwuka nuhera, ngo urupfu ruzanyishyize aho batagipfa. Noneho ngo nindangiza rungeze aho badapfa, urupfu rwo ruzamfata rungeze aho batagipfa. Nimpagera ngo niho nzahita nkumenya nk'ukuri. N'ubundi Imana turayizi, ariko tuyizi nk'Imana itanga ibiryo, Imana itanga utwa tuntu ujya uvuga. Ngo niho nzakumenya nk'ukuri Mukiza, ngo nirate imbere yawe kuko tuzahorana. Umva nkubwire, reka twumve indirimbo dukomeze mu kanya dusenge Imana. Hari umuntu waba uzi mwakuranye utakibona waherekeje, nawe niko tuzaguherekeza. None se ko yaherekejwe yagiye akumuka araheze, mu by'ukuri utekereza ko hari imishinga gifite? Hari igitekerezo gifite? Se ibyo asize se ni ibyande? Ibyo umuntu yaruhiye ni ibyande? Wari uzi ko ikintu gikomeye umurindi yavuze ngo kubana na Esiteka mijumbi dutera umunezero, umurokore nyawe yumva umunezero ari ino w'ijuru, kuko isi yo nta munezero uhari, ino nta munezero uhaba. Nuhaba nuw'akanya gato, nuw'akanya gato ntuhoraho. Ariko umurindi atubwiye ngo kubana na Esiteka mijumbi dutera umunezero bikatwishimisha. Bikatwishimisha. Noneho ngo ugahita uvuga ngo mu isi ndi umushyitsi. Burya kumenya ko uri umushyitsi biranezeza. Njye nagiye mba umushyitsi ahantu henshi, hari igihe nagiye mba umushyitsi ahantu henshi, njyewe ndi umushyitsi ahantu mba numva ntacyo bintwaye. Muri ibyabuze noneho ntacyo mwabura ntwaye, kuko nzabwirwa kwa Data. Nubwo ngifite kubabazwa mu isi, mu ijuru nta mwabura uhari. Imana izahanagura amarira, Imana izahanagura amarira. Kwitwa umushyitsi, impamvu ugomba kubyumva, urya ibyo ubonye, wambara ibyo ubonye, ushima ibyo ubonye, wagombye kumva ko ino uri umushyitsi. Kandi noneho ikibazo kintangaza kurushaho ko nkubwira ko uri umushyitsi kandi uriwe, kurushaho kwifata nk'umuturage kandi utari umuturage w'intanga mu isi uri umushyitsi. Tuzayihoramo rero. Uyu mwuka uzashira, uwo mvugishe uzarangira, nawe umwuka utuma uhumeka ukanya uzashira. Wari uzi ko kandi si na kera, noneho ntabwo na kera. Imbere yacu hari umu protokoli witwa urupfu. Yaririmbye wa muririmbyi aravuga ngo Pahuro, ngo yaravuze ngo nungenze utyo mwami, umwuka nuhera. Uyu mwuka uzahera pe neza, guhumeka bishire birangire. Noneho ngo urupfu ruhita rukubwira ati ngo nkujyane nkwereka aho ugomba kujya, rukwinjize ngo aho batagipfa. Ngo nugerayo rero umenye Imana kurenza kuyiza, uwo uzi Imana y'ibiryo, Imana itanga imyambaro, Imana itanga amashuri, Imana itanga abagore, itanga abagabo, Imana y'ubukwe, Imana niyo mashinga ufite. Ariko uzamenya Imana nyamana, kuko amashinga ufite ntuyarusha abandi n'abadasenga barayafite. Ibyo ni byo uvuga by'Imana ukoreye. Urebe mu baturanyi bawe, ubaze ko abo uturanye nabo urebe bajya gusenga barabifite, ariko ntibagira ibyishimo by'ijuru. Igihe cy'umuro ko arusha abapagani ni uko avuga ngo kubana na Esiteka mu ijuru bitera umunezero. Niyo urwaye indwara nuko urwaranye n'abandi mu bitaro, uravuga uti to nubwo ndwaye ariko ntumire ndikumva buza kunzaho. Pawulo aravuga ngo kubana Esiteka mu ijuru bidutera umunezero, bikatwishimisha, bigatuma twifuza cyane kugerayo. Tuvuga ngo turi n'abashyitsi n'abimukira. Ijuru kuritekereza bigutera kumva uri umwimukira, amahane ukayareka, ukumva iyi si ibyo utayiboneyemo niyo n'uwabiguhaga. Ikibazo ni uko utanabireba, uwaguha ibyo ushaka ntabwo waba usubijwe. Waba ubonye undi muntu wiyongera kuba ufite, ukinyurwa n'ibyo ufite,
ukiranuke ukoresha amaboko yawe kugira ngo ubeho kukiri cyambaye umubiri aya kubikore nk'umwe mukira n'umushyitsi gifatanye n'abakobwa b'iyisi n'abahungu b'iyisi n'abagore b'iyisi n'abagabo b'iyisi iyisi ifite bene yo twebwe turabagenzi n'abimukira iwacu sinahangaha kagusengere kugira ngo kubana na Yesu iteka mujuru gutera umunezero bikwishimisha mwami Yesu ndagushima ko hari ibintu bidutera umunezero bikatwishimisha nuko tuzabana iteka naho inahangaha ho twahabatiza twahasega amarangi twatera indabyo twajya gukina umupira twajya mu mazi kwigaraguramo twajya ku kwezi ino inahangaha abarokore bahari nk'abimukira n'abashyitsi mana rero nzi neza ko hari impamvu ijambo ryawe riba rije ntabwo riza gutyo gusa hari igihe twibagirwa urugendo ntabwo hari igihe umuntu yibagirwa agiye yibagirwa urugendo muri byavuze ninanirwa mu rugendo inzira imaze kuramba ngo no mu makuba y'iyisi hari igihe amaganya y'iyisi atwibagiza urugendo hari igihe satani atubwira ngo turahari kandi twagiye nyemerera mana ubugingo bwa mwene data ubuha agaciro nawe abyumve agaciro kabwo amenye ko ikintu cyamuha umunezero ari ubugingo kuzabana na Yesu ndagushimiye rero kuko nawe unyemereye gutekereza ko ndi umushyitsi n'umwimukira ino mpari nk'umugenzi kandi umwuka uzahera umwuka wanjye uzahera ariko Pawulo yavuze ngo umwuka nuhera urupfu ruzanyinjiza aho badapfa nubwo nzakumenya mukiza kuko nawe uri ndabigushimiye rero ko abera bazataha umubabaro wanjye ntawe ukintwaye ko nzabibagirwa kwa Yesu urakoze kubwira ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo yo neza amen Umwuka nuhera